Nshuti bakunzi b'imbarutso ya demokarasi turabasuhuje tubifuriza ibihe byiza. Uyu munsi tuje muri gira ijambo aho twabahaye umwanya kugira ngo mubaze Madamu Victoire Ingabire Umuhoza ibibazo mwifuza. Nkuko mubizi rero hano ku mbarutso ya demokarasi tuba twifuza ni bya biganiro tugirana hagati yacu kugira ngo bigire icyo byubaka ku gihugu cyangwa se ku Banyarwanda. Ibibazo bitukana, ibivuga nabi, abandi cyangwa se bigira gute, icyo cyo ntabwo dushobora kubigenderamo cyangwa se kubigenderaho ubwo utari bwumvemo ikibazo cye, azi uburyo yakibajije ubwo amenye ukuntu byagenze. Ibibazo tubaza ni bya bibazo byiza bifite icyo byamarira umuturarwanda n'igihugu muri rusange, ntabwo bitari bizima rwose tubijyamo. Twakiriye umutumirwa wacu ku mbarutso ya demokarasi, Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane, ndabashimiye. Nshimiye n'abatanze ibibazo bifuza ko tuganira muri ubu buryo. Ndabashimiye, wenda zaba n'ikindi gihe tuzakora live bakabibaza umuntu ahita abisubiza. Ndabashimiye, ni byiza ko Abanyarwanda twitoza umuco wo kujya impaka zubaka igihugu cyacu, umuco wo kubaza ibibazo byubaka koko biri muri rusange mu buzima bw'igihugu cyacu, ni byiza. Ubwo rero ibibazo byabajijwe se bigeze muri bingahe? Reka bane utangira kubaza. Ni byinshi kuko iyo umuntu iyo hari abariho bashyizeho ibibazo birenga 200 kandi ibyo bibazo birenga 200 harimo n'uwaba gufitemo 4 cyangwa 5 wenda nubwo harimo ibyo twaretse bitewe n'imvugo zirimo n'ibindi, ariko hari ibyo noneho umuntu yabazaga ikibazo ukavuga uti uyu muntu ni umuntu ushaka ubumenyi, kumenya cyangwa se kugira icyo yumva icyo umuntu runaka avuga kuri icyo kibazo yabajije. Oya, ni byiza, ariko 200 ndumva tutari busubirize rimwe. Aho turi bugarukire ubwo niho wenda tuzakomereza n'ikindi gihe. Nta kibazo. Ubwo rero utarabona igisubizo ikibazo cye kitabajijwe azategereza ubutaha, ariko nk'uko wabivuze abagiye babaza ibibazo birimo gutukana ibyo ngibyo byo ntabwo urabizi ko nararizwe, kandi imbarutso ya demokarasi njya mbona muri cana zimwe zo mu Rwanda zitavuga ibitutsi, zivuga ibintu byubaka Abanyarwanda. Ubwo rero ndizera ko uwo muco muzawukomeza cyane rwose. Bo, reka duhereye hano ku kibazo. Hari umuntu wabajije ikibazo, ubuse mbavuga amazina cyangwa amazina nyine? Si byiza wajya umuvuga izina akimenya nakumva ko ni ikibazo cye cyabajijwe. Uyu nguyu yitwa Alexi Tunezerwe. Yarabajije ngo duheruka ngo nyuma yo kwimwa ihanagurwa Rusembwa mu minsi yashize ngo yararegeye inkiko Nyafurika cyangwa se urukiko rwa EAC ngo niba atibeshye, ngo none kugeza ubu ngo byaba bigeze he, bimeze bite? Icyo ni ikibazo nikiza koko, kuko nyuma y'uko urukiko rukuru rwa Kigali rumyemwe guhanirwaho Rusembwa bwari gutuma ngira uruhare mu matora, Rusembwa bwari gutuma guhanagurwaho Rusembwa byari gutuma nshobora no kuba nagira urugendo ngasohoka mu gihugu nkajya gusura umuryango wanjye cyane umugabo wanjye urwaye. Nibyo nareze mu rukiko Nyafurika Iburasirazuba, ikirego kiracyahari. Twatanze ikirego ubuyobozi bw'igihugu cyacu nabwo butanga igisubizo kivuye muri Minisiteri y'Ubutabera. Ubu n'abavoka turimo turasubiza icyo Minisiteri y'Ubutabera yashubije. Ubwo ntekereza ko urubanza wenda nko mu kwa cyenda rushobora kuzaba rwimbitse. Harya ngo areze u Rwanda? Nareze sisi icyo gihe ugomba kurega ubuyobozi bw'igihugu, ntabwo warega ndetse n'ubundi Ubutabera. N'ubundi urwego rw'ubutabera ni rwo ruhita ruyobora, none se rwo ntiri mu buyobozi bw'igihugu? Rega mu rwego rw'ubutabera, Minisiteri y'Ubutabera niyo bireba, hanyuma nayo igasubiza kandi yarashubije. Ubwo mu kwa cyenda urubanza rushobora gutangira? Rushobora gutangira, ariko icyo ntishimiye cyane ni uko n'ikibazo kinakomeye. Ntekereza Abanyafurika duhora tuvuga abazungu, ariko ntiturebe twebwe inshingano zacu. Urabona ngo urukiko rwashyizweho n'ibihugu by'Iburasirazuba kugira ngo abaturage bo mu bihugu byabo batanyuzwe n'inkiko zo mu bihugu byabo bagiye kuba barwifashisha, ariko ibihugu bigize uwo muryango ntabwo bitanga umusanzu bigomba gutanga kugira ngo izo nzego zashyizweho muri uwo muryango w'Afurika y'Iburasirazuba zishobore gukora. Urabona natanze nk'ikirego cyihutirwaga
cyo kugira ngo nyine mbe na nakurirwa ubusembwa ashobora kujya mu matora amatora arangiye ntago byashoboye urukiko rwashoboye kubikora kubera yuko ibihugu nyine bidatanga umusanzu bigomba gutanga urukiko rukora rudakora ndo ngo ikintu cya mbere tugiye bati ntabwo urukiko rufite ubushobozi bwo gukora kubera ko ibihugu bidatanga umusanzu wabyo tako birababaje tako nk'icyo ngicyo aba bantu bakunda kuvuga ibintu bya panafricanisme ugasanga bajye mu bintu bya fanatisme bajye babanza babarebe niba abanyafrika twebwe twacu twishyireho ikintu icyo kintu tukavuga kugira ngo gikore kikaba tugomba abantu bagomba gutanga umusanzu hama abantu ntibatanga umusanzu urumva ni ikibazo se Afrika tuzazamuka gutege twishyireho inzego ariko izo nzego ntituzihe ububasha ntituzihe uburyo bwo kugira ngo zibe zakora ntabwo ni ikibazo abanyafrika tujye hari ndikubona muri iki gihe za hadeba nyinshi ngo panafricanisme ikibazo tukagishyira ku bazungu ariko tubanze turebe ese twebwe ubwacu ibyo twakagombaga gukora turabyuzuza nk'inshingano zacu nk'abanyafrika kugira ngo twiyubakire no byabintu byacu tuvuga ngo twigengaho ubutabera bwo muri ese cyangwa se mu rukiko rwa Afurika y'Iburasirazuba ubwizeye kuri kangahe ku ijana oya ubutabera ndabwizeye ko bwakora ikibazo ahubwo ibyo bihugu nibitange inkunga bigomba gutanga kugira ngo izo nzego bashyizeho zishobore gukora uko bikwiriye gukora yakomeje agira ati ese madamu uyu munsi ubonye amahirwe yo gusohoka igihugu nkuko bisaba kumva hagaruka mu Rwanda ryari nagaruka ikintu cyo abantu benshi batekereza ko nagenda umunsi nazaga ku itariki ya 16 z'ukwa mbere 2010 nuko nari nasezeye ubuhungiro na pasiporo y'ubuhungiro nakoreshaga nari nashubije igihugu cy'ubuhandi cyari yarampaye ubuhungiro ntabwo rero nshobora kongera kuba impunzi nifuza ko Imana izafasha inzogera kuba impunzi na rimwe nta n'impamvu mbona nabi impunzi nakongera kuba impunzi ubwo rero ndamutse ngiye nagenda byaterwa nuko nasanga umufasha wanjye ameze ariko mba numva nagenda nkamara nk'igihe cy'amezi ane nkongera nkagaruka kubera ko icyo gihe inzitsi zaba zanavuyeho ntajya nibura icyo gihe ndabwiye bati umuntu ararembye ukaba uzi ko ushobora guhita usimbuka ukongera ukajya kureba cyangwa ikidonke urumva izo nzitsi zaba zavuyeho ariko nibura nk'amezi ya mbere nk'amezi ane kugira ngo mubi iruhande nibura igihe cy'amezi ane yavuze ati muri 2010 ubwo wafataga icyemezo cyo kuza mu Rwanda ngo iyo urebye usanga ngo waba warageze ku ntego yakuzanye ngo if yes which percentage intego sindayigeraho ariko ni mu nzira kuko intego ni yihise ni ukubaka igihugu kigendera ku mahame ya demokarasi ni ukubaka igihugu kigendera ku mategeko ni ukubaka igihugu kigendera ku burenganzira bwa muntu ndetse maze no kugera mu gihugu nabonye ko n'iterambere tuvuga tugomba kugerageza reka iterambere rigera hose mu duce twose tw'igihugu urumva ni processus ntabwo ibyo bintu ari ibintu umuntu aza agahita kubita hasi bigahita bijyaho bikagera gute nyabera bihugu tuvuga ngo byatembere muri demokarasi nabyo biracyari mu nzira demokarasi ni cyangwa igihugu kigendera ku mategeko igihugu kigendera ku mategeko byo ni ibintu bishoboka ko nashobora kubaka igihugu kigendera ku mategeko akaba hari abantu bose bakayubahiriza ibyo nibyo tubura navuga rero ko turacyafite urugendo rurerure mu Rwanda ariko ntabwo navuga ko imyaka 14 ishize nje mu Rwanda ko byabaye imfabuzi hari abanyarwanda benshi bahise bumva ibitekerezo byari byo kuvuga ko ayo mahame akuriye mu gihugu cyacu baransanga bamwe babiye n'ibitambo bamwe bitaba imana abandi barafungwa abandi turababura ariko abandi turacyahari turacyakomeza guhanyanyaza urwo rugamba kugeza igihe abanyarwanda twese tuzumvira hamwe ko ntabwo ari abayobozi b'igihugu cyacu gusa ni buri munyarwanda wese yumva koko ibyiza byo kubaka igihugu kigendera ku mategeko ku itegeko rigomba kuba ingabo ikingira buri wese ko amahoro nyayo tuzayakesha no kubaka igihugu kigendera ku mategeko ko amahame ya demokarasi adufasha kuba inkingi yo kubaka ibikorwa remezo yo gushyigikira iterambere rirangiye mu gihugu cyacu iyo byiza urugamba biba bishatse kuvuga iki kuko urugamba tuzi ni ahantu habiri kotaniro bamwe barasana n'abandi cyangwa bamwe barahangana n'abandi oya no ntegeza ko ku kinyarwanda ariko se mu kinyarwanda gusa no hari inyo ndi mu ndimi z'amahanga nkavuga komba lite sraga donc umuntu aba yumva ibyo ariko ntekeza ko no ariko nuru ikintu cyose uri uharanira ukoresha imbaraga zawe n'ubwenge bwawe bwose burya icyo kintu aba ari urugamba kuko ni urugamba rw'ubuzima ntabwo burwana n'icyo ariko ubuzima narwo ni urugamba bisanzwe harakana yabaje ngo which percentage gushyira kuri pourcentage byagorana ariko nshobora kuvuga ko nibura bimaze kugera kuri 40% ku ijana urumva ko urugendo rukiri rurerure ubona buri kinyi no kugera iryo jana ryuze turacyabura ibintu byinshi turacyabura ko ari abaturage bayobora
ari abaturage bayoborwa twese amwe nk'abanyarwanda ikintu cyo kumva kwitegeko ribereyeho kutuberenga bwo gukingira umutekano wa buri wese biracyari ikibazo biracyari ikibazo abanyarwanda kumva ko uwo mudahuje ibitekerezo atari umwanzi ahubwo umutega amatwi ukamwumva nawe ukamubwira ibyo utekereza mukajya impaka zubaka donc ibyo iyo aho hantu ntabwo turahagera naho nifuza ko tuzamura tukagera biracyari ikibazo kubera ko dufite abayobozi bamwe bafite bumva ko kubanenga babwita politiki nyamara ntabwo ariyo bahita bagufata nk'umwanzi donc urumva turacyafite ibyo bibazo byi ni imyumvire ikigomba guhinduka yakomeje arabaza ati none se nitugomba kubaza by'umuntu umwe abandi bizaza byari iyo umuntu abajije ikiba ibibazo ukumva ni bizima uburo bikomeza pe kuko ari ushobora no gusanga araho ndi genda gusa okay yakomeje arabaza ati ese ibibazo wahuriyemo nabyo muri iyo myaka 14 hari ubyiteze eh nari mbyiteze cyane ariko ibibazo ntari niteze ni nk'iyicwa ry'abarwanashyaka cyangwa abantu twakoranye bambaye bugufi bakicwa ntabwo ibyo nari mbyiteze yatekerezaga ko ari njye ushobora kwicwa nkiza ntegeza ko nshobora kwicwa nshobora gufungwa ubuyobozi ushobora kundeka singira inyungura ziri iyo politiki n'abareke kunyikora kandi singira icyongera ariko kuba abantu bicwa nicyo kintu ntari ntegereje nka yo ntekereje kuri siridi y'ukuntu yishwe ku manywa y'ihango bakamuteragura ibyuma n'uwamikoze umunsi akaba ataragaragara yo ntekereje ukuntu anserime wanyunganiraga mu kazi yavuye hano mu gitondo bugacya bambwira bati umurambo w'ututoragwe hariya iyo ntekereje ukuntu habarugira yishwe we yishwe ndi no muri gereza ngo ntekereje kuri iri mine buryo yagiye ku kazi ari muri Faisal abantu bakamuyora bakamushyira mu modoka n'uyu munsi tukaba tutazi uko byagenze Boniface wari ufungiye mpanga n'umuntu akaba atazi ukuntu byagenze ndere Imana vena abayisenga n'uvuye hano akagenda ntiyongere kugaruka nuko ntekereje kuri ibyo byose ndavuga ni ibintu ntumva gufungwa byo namuntu yabaga bitekereje ariko kumva ko abantu bashobora kwishwa ko abantu bashobora kuburirwa irengero gutyo numvaga ibintu bitagera aho ngaho ndi gukotinga ibyo yabajije ukurikije ibyo byakubayeho ndetse nibyo wanyuzemo nibikuvugwaho uyumva ute nk'umunyapolitiki niyumva nk'umunyapolitiki uri mu nzira iharanira kubaka igihugu kigendera ku mategeko niyumva nk'umunyapolitiki urabona iyo umuntu ahinga mu mushiki ahantu hagiye guhingwa bwa mbere ukaba ari umushiki ntabwo numva ni nk'uwo muhinzi nyine umuhinga ahantu hari umushiki ukubita isuka ikabanza ikajya mu kirere igapondama ukongera ugashaka ukongera ugasa n'ugorora ukongera ugahinga ni ukuvuga ko turi ni nk'uwo muhinzi nyine mu guhinga mu mushiki w'ahantu bagiye guhinga bwa mbere guhinga ku rutare ahubwo ubwo ntabwo ari ku rutare aho ngaho naba nkabije cyane ntabwo ari ku rutare ni ku butaka kuko iyo uhinga ku rutare ni ku rubuye cyangwa ahantu hakomeye ni ahantu hakomeye ariko iyo uhinga ku rutare ntabwo ushobora kumena urutare kereka ugiye kuzana intambwe ugaturitse ariko iyo uhinga ahantu hari ubutaka bahakomeye ariko urahinga isuka ikagera aho ikinjira kuko iyo ndebye impamvu mvuga ni ikintu kuko navuze ngo porosantaje igeze kuri 40 ni ahandi usanga uyu munsi hari abaturage bayoborwa basigaye batinyuka kubaza abayobozi babo kabwira batari ko ibi bintu ntabwo ari byo ntabwo tubyemera ntabwo tubyumva nubwo abayobozi bamwe bataragera ku rwego rwo kubumva abo bayobora ngo bavuge bati uyu muntu uko kubyavuga ngo dufite ishingiro kumwita umwanzi w'igihugu ahubwo akamutega amatwi ariko urumva icyo gihe mbabigeranya na 2010 n'umuntu warambwira akavuga ati uriya mugore yarasaze ariko uyu munsi abantu bakubwira bati ibyo uvuga ariko bifite ishingiro kiriya kibazo uvuga nicyo kirahari natwe dukwiye kukivuga ugasanga kuko abantu barimo barabivuga utuku ugasanga nibyo ni urugamba ariko rukomeye ni uguhinga ku mushike ariko ku butaka bukomeye ariko isuka irimo kugenda ifata ati nk'umunyepolitiki utavuga rumwe na leta y'u Rwanda n'ubuyobozi buriho ngo aribaza wumva ari ryari wakomera gukorana na leta iriho ubu ngubu ibyo bintu ngira ngo nakunze kubivuga kenshi muri politike nta muri politike cya mbere cyo nta mwanzi ubamo ubusanzwe nubwo hano mu Rwanda tutaragera kuri iyo leva abantu bavuga ko mutavuga rumwe ari umwanzi ariko muri politike hari igihe impamvu mutavuga rumwe ni ikise ni uko muba mudahuje uko mubona ibibazo by'ubuzima bw'igihugu byakemurwa uko ubuyobozi bw'igihugu bwaba uko ubucamanza bwakora uko uburezi se byakora uko ubukungu se byagenda uko kudahuza politiki ariko hari igihe abantu bashobora kugana kuvuga ati ko iyi politiki tuyihuriyeho
iyi politiki tuyihuriyeho dushobora kuba twakora ikintu kizima gifatika tuvuge arigenje avuga nti nka politiki y'uburezi ya FPL nemera biri avuga bati politiki uburezi kuri bose ariko twebwe muri Darufa tukongera kano ko kuvuga uburezi kuri bose ariko bufite ireme donko kongera kano ntabwo ari kugira abana bose ngo umwana w'umunyarwanda wese yige ariko umwana w'umunyarwanda agomba kwiga ariko agahabwa n'ubumenyi buzamufasha kugira icyo yimara donko nibe kurangiza umuhango wo kuvuga ngo tugira abana bose mu mashuri ariko tukabaha n'uburezi bufite ireme kavuga nari icyo gihe kugira ngo tubahe rya reme nuko dushyiramo mu ngengo y'imari dushyiramo ingengo nyinshi imari hagije nini ishobora gutuma koko rya reme ryubakwa mu burezi bw'igihugu cyacu. Donc urumva nuvuga ko politiki ya FPL duhu mu burezi duhurira kuri icyo kintu cyo kugira ngo umwana wese agere mu ishuri. Ariko twe tukavuga tutari kigomba kongerwaho mu gushyiramo amafaranga menshi asumbye ayo FPL ishyiramo kugira ngo abana twubake uburezi bufite ireme mu gihugu cyacu. Donc urumva rero kuvuga ngo ntabwo bahuza ni nk'icyo abantu baba batandukaniyeho ariko akabigiye abantu bashaka gucaka kuvuga ati nibi tubihuriyeho bakaba bakora coalition. Nyine uhakwemera gukorana nabo turamutse duje programme politique tukagira ibyo duhuza cyangwa byumvikana kuko muri parti yuko rivugaga ntabwo ari ibintu bishinze nk'igiti kidakuka ahubwo ni ibintu byevoriwe uko ari gashaka kuvuga bati ibingi bidushaka kubihuza bidushaka kubihuza ibi byadutandukanya ariko turebe uko tubishyira kandi turebe muri make aho twahurira ni hehe ibyo byashoboka rwose ntabwo ari kibazo uyu bo mwita umwe bavuze ati ngewe mbanje gushima ubunararibonye ukoramo ibintu byawe ngo ikibazo ngo arifuza ngo ni icyifuzo we afite ngo kuwizeye Imana ivode yaciye bugufi ubwenge bwe bukabyazwa umusaruro wowe ntabwo wasaba imbabazi nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akaguha umwanya ukabona ugushyira mu bikorwa ibyo uvuga Perezida wa Repubulika yajya gushyira muri guverinoma abantu abashyiramo akurikije ubushobozi bwabo akurikije abantu yumva yakorana nabo ntabwo rero njye wajya gutegeka Perezida wa Repubulika ngo nshyira mu buyobozi ngo dukorane ngo ngugire ngo nshyire mu bikorwa ibyo mvuga ntabwo ari njye wajya kubisaba Perezida wa Repubulika abiguhaye wabyemera byaterwa n'impamvu nyinshi nabivuze haba hari politiki abantu badahuje muramutse muhuje politike hari ibintu byinshi ntabwo ugenda gusa ngo upfe gukora yewe ntabwo ndebure wa munyapolitike urimo uharanira imyanya icyo ni ikintu cya mbere abantu bagomba kumva ntabwo ari imyanya nshyize imbere icyo nshyize imbere nyina ayo mahame nyine avuga nti dukwiriye kubaka amahame aya n'aya ya demokarasi y'uburenganzira bwa muntu yo kubaka igihugu kigendera ku mategeko yo kubaka iterambere rigera kuri bose donc twumvikanye tukavuga tutari uburyo dushobora kuorienta politike y'igihugu ku buryo ijya muri iyo sansi kurangiza ibibazo by'impunzi ziri hanze kubana neza doko ubuzima bw'igihugu bwose abantu bagomba kwicara bakabuganiraho bakagira mirongo migari bumvikana akavuga ati ngiye twayikora nawe ntabwo ikinshishikaje ntabwo ari imyanya rwose abantu bajya babyumva ntabwo nshishikajwe no kubona imyanya muri guverinoma ikinshishikaje ni uko nyine ayo mahame dushobora kuyageraho mu gihugu cyacu uyu yitwa Shafi Zeburak niba ari Zeburak simbizi ati ubona gute interval iri hagati iyo kuzava ku butegetsi kwishyaka hajya hirindi ubona bizabaho ryari cyangwa ubona bizakorwa muzihe inzira ntabwo bishoboka donc nibyo navugaga mu kanya inzira ya demokarasi ni urugendo ntabwo ari ibintu uryama ngo buke byagiye ni urugendo ni ibintu abantu uko abantu bagenda bazamura imyumvire bumva kugira ubwisanzure mu gihugu cyawe bumva kugira ijambo mu bigukorerwa nk'umuturage uyoborwa bumva uko dukeneye kugira ngo itegeko ryubahirizwe kandi ryubahirizwe na buri wese uko iyo myumvire izagenda izamukwa niko n'ibintu byose bizagenda bihinduka ni urugendo rero ntabwo ari ibintu uryama ngo buke byabaye ngo ngubona gute ngo abanyarwanda bari hanze n'abo bari mu gihugu bose mbabona nk'abanyarwanda kandi n'abana b'igihugu buri wese afite uruhare rwe yagira mu guteza imbere igihugu mu kubaka igihugu ni nacyo mpora nifuza nkunda kubwira ko aje nkavuga nti hanze dufite amaboko menshi y'abanyarwanda ashobora kudufasha kubaka igihugu ikimenyimenyi uzarebe ngira ngo na guverineri wa banke nasiyonari igeze kubivuga avuga ati amafaranga abanyarwanda bari hanze bohereza mu gihugu anaruta kuri imfashanyo duhabwa n'ibiriya bihugu urumva rero noneho bikozwe mu buryo buri bien coordonné abantu bumvikanyeho
dufite amaboko yakubaka igihugu cyacu kandi cyo nifuza n'icyo mu mpamvu nkunda kugaruka ngavuga nti kuki dufite ministeri y'ubumwe kuki idafata mission yo kuvuga ngo tugiye gukora ku buryo abanyarwanda bari hanze tubegera tukaganira nabo tukavuga murifuza iki ikibazo gihari ni kihe bakababwirana no kwabwira icyo none abantu bagashaka uburyo baganira kugira ngo ayo maboko ari hanze aze yubaka igihugu arongera ati ubona gute intambara iherezo ry'intambara zo muri Kongo ikibazo cyo muri Kongo ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gishingiye ku bukungu bwa Kongo bwa bukungu karemano Imana yabahaye umutungo kamere bafite hakaba ibyo bihugu ntabwo ari n'ibihugu na amasosiyete mpuzamahanga akoresha akeneye ubwo bukungu bwo mu butaka bwa Kongo agakoresha iyo mitwe inyuranye kugira ngo bashobore kuva mu bukungu bwa Kongo bashobore kubukoresha nyine uko bavumva mbese babone ku giciro gitoya kugira ngo ikibazo cya Kongo kizarangire bisaba byanze bikunze ku Kongo ubwayo imenya kurinda ubusugire bw'igihugu cyawe no kuvuga ikize hari imbaraga za diplomasi hari imbaraga za politiki bagomba kubanza kubaka noneho imbaraga za gisirikare burya zizanye ariko bagomba kubanza imbaraga za diplomasi bagakora ku byo nyamusi yashize ibintu bari batangiye nkabira byo kwataka ari ama company international za multinational za Apple kabwira bati ayo mabuye mukoresha na mabuye ya maraso kuko atuma kuko no muri Sierra Leone na Liberia byabaye gutyo urabona muri Sierra Leone habaye hari intambara nka zo muri Congo wa maraso byara bavuga bati diama ya maraso izo diama za maraso bakagenda bakurikirana umuntu wese wabonye wagiye wabigura bakababwira bati ayo izo diama ni za maraso ni za maraso byageze aho birahagarara ndetse n'ibihugu bimera byemera kugira icyo bikora kubera ko barabanje bashaka wa wundi nyawe utuma ibyo bibazo biha ubwo se babanje gushaka ibyo ngibyo iyo mitwe yataha ikava aho yaturutse imitwe imitwe ikoreshwa na babandi bashaka yamabuye y'agaciro nibo bakereye iyo mitwe kugira ngo iyo mitwe igende ugeze mu mitwe ikorikira igende karinda ibirindiro byaho bacukura hama abandi bakaza bagacukura n'undi akagenda kishakira umutwe akoshyira hariya ukarinda bagafata ahantu bagacukura bagakomeza bagatwara igihe rero babwiye izo multinationales nibuka mu mwaka w'2022 hari raporo zigeze gukorwa na Loni bafata izo nganda zose bazishyira hanze bazihamajwe noneho za organization y'imiryango itegamiye kuri leta muri bya bihugu izo multinationales zirimo iragenda isanga isaba guverinoma iravuga iti bari abantu mubafungire kubera ko barimo bagura za diama z'amaraso abantu barimo barapfa bo bakajya kuvomayo noneho bituma guverinoma itangira kureba za multinationales zarabwira ati nubwo musora amafaranga menshi akinjira ariko nimuhagarare dore ibintu byatangiye gusakuza bimeze nabi urumva donc ifo guhindura strategy yo gushaka kugira ntambara irangira kuko nibamara kugenda gutyo za multinationales zakavuga ati ntago tuzongera kugura za diama z'amaraso za corta z'amaraso ntago tuzongera kuzigura noneho ya mitwe ntabwo ntibongere kujya kugura na ya mitwe bakavuga ati turagura na leta ya Congo ya mitwe ntabwo izahagara ntabwo izongera gukora baba ndi bashyigikiraga ya mitwe ntabwo izongera kugishyigira nyine bizarangira none iyo mitwe izahagarara nyine kuko aka kazi yakoraga kazaba katagihari bizabikorwa ofisiyeroma nuko naho mbona hagomba kubanza gushyirwa imbaraga none iyo mitwe bagasa nabaho bayimwe akazi kuko izaba yambuwe akazi nimara kwamburwa akazi ntabwo izabaho kuko no kugira ngo ikomeze ibaho nuzama amaraporo ya Runi uzasanga iyo mitwe kugira ngo ikomeze kubaho nuko ikomeza gucukura nayo itungwa na ya mabuye y'agaciro icukura ikayacuruza nyine na babandi bayagura babandi bagura amabuye y'agaciro nibagara kuyagura muri ubwo buryo n'ibindi kibazo kizahagarara ariko nka yo mu 23 ntabwo iri muri ibyo kandi iri mu mitwe iteze intambara ninde wakubwiye ko M23 itari muri ibyo ngibyo n'abaturage b'igihugu bari kurwana uburenganzira bwabo ibyo ngibyo mujye mubishyira ku Rwanda nko twari ukuri guhari tujye tuvuga ukuri guhari tukajya turinda nakubwiye ngo ujye undinda za propaganda politique ukuri guhari ni ibyo M23 aho iri iracukura ninde wakubwiye ko idacukura se kandi ari abaturage ubona gute hazaza hakarere ka EAC akarere ubundi ubwako ukabona gute ubundi ubona kwihuriza hamwe EAC kajyaho ari ikintu bikimaze ubundi byari bifite akamaro guhuza kuko urabona guhuza isoko ibicuruzwa bikwambuka bidasoze abaturage bakambuka bakajya mu gihugu gushaka akazi cyangwa imibereho cyangwa guhahirana ibyo byose byari ibintu byari korohereza abaturage kuko tujya tureba nko muri Union Europeenne va mu gihugu kimwe ukanjya mu kindi
nta mupaka usangaho umuntu arambuka akagenda ibicuruzwa bikagenda bakaba bafite gusa uko bagenda bakoraza declaration n'uko bazajya bamenya igihugu cyinjije ibi cyasohoye ibi cyageze gute hagati yabo bakazamenya uburyo amafaranga bazagenda bayagabagabana rero urumva ibyo bintu twa dutangiye gukora ikintu cyose cyo kugenga ibihugu byishyire hamwe dushobora nyine kubaka izo mbaraga ariko z'isoko ryabo baturage bose ko babangana donc umwe yubatsemo imbaraga z'ubukungu ndetse ubwo bukungu bukaza no gutuma mugira imbaraga za zindi ariko kuki tudafite uvuga impamvu tutabigeraho n'ikizi nuko nyamavu ngunze kubwira abantu iyo abantu bashyize imbere ngo iterambere ndabanza nkabwira ariko iterambere zidafite umuzi muri demokarasi ntabwo bishoboka iyo bibihugu biri muri ya se byose byagenderaga ku muhamya ya demokarasi na yasiba yarabayeho ariko impamvu yasidashobora kubaho nuko ibihugu bigize ubwabyo biracumbagira muri demokarasi buri gihugu cyo gifite ibibazo byacyo byihariye nta burenganzira bwa muntu bwubahirizwa nta demokarasi barimo buri wese buri gihugu uko cyumva ya mahame bavuze bandi cyo bose bagomba kugenderaho ugasanga ibihugu bitayubahiriza n'ese niba tubahiriza mahame mwavuze mugomba kugenderaho urumva mwakubaka imbaraga gute tako niyo mpamvu bipfa niyo mpamvu y'umuntu usanga nta kigenda yasisa nkaho njya gutanga kirya kirego nubwo byatumye nongera gusubira yase ntabwo neruka gukurikira makuru yayo nasanze hari na article narasomye umuntu yadeza avuga ngo rese yarapfuye byararangiye nta n'ikibaho kandi urebye ko gusa nka ikibaho urwego rwayo rukora n'uruhesa nyine ntabwo rukora kora ko bya bihugu bwabyo byemeje kuzajya bitanga umusanzu ntabwo bitanga kugira ngo zanze ngo bashyizeho zitangire zikore urumva byandi bavugaga ngo bazagera aho bagira ifaranga rimwe ngo zagira byose ni inzozi ntabwo abanyafurika twicwa impamvu tudatera imbere tugira amagambo menshi tukandika ibintu byiza ariko ibikintu kitwe bikorwa cyaratwihishe none izi nama ziba za EAC akenshi muri iyi minsi sigaye usanga none ziri kuba ngo zihosha amakimbirane hagati y'igihugu kimwe n'ikindi none urumva byari bikwiriye urumva byari bikwiriye ko ibihugu birihure mu muryango umwe byavuze ko bigiye kugira abaturage babyo bakajya bagendamo mu bwisanzure ibicuruzwa bikagenda mu bwisanzure ugasanga ibyo bihugu bitumvikana kimwe cyafunze umupaka n'ikindi kindi mu kirarwanda n'ikindi kusumva simpisa abanyafurika hari igihe numva agenda akanyishe nkavuga ariko se ni iki tuba tubura kandi byose tuba tubona amategeko turayafite niyo mpamvu nkunda kugaruka ku itegeko iyi tegeko rihari ukaryubahiriza nta kintu gipfa iyi tegeko rihari buri wese akaryubahiriza nta kintu gipfa ariko mutubarije amategeko kandi mwarashyizeho ibintu birapfa nyine kandi amategeko aberaho kugira ngo habe ibintu nyine biri kuri gahunda biri ku murongo ariko iyo muyashyizeho ntimuyubahirize nta murongo ubaho nta gahunda abaho ibintu byose birapfa ubu nawe ku bwawe EAC yarapfuye oya naraye ejo bundi narasomye ndareba none ubituma nsesengura ndareba nsa nta gikora nta kintu na kimwe cyo muri EAC gikora hakorwa iki kubahiriza itegeko ni ibintu ni igisubizo cyoroshye mufite amategeko buri wese agomba gukurikiza buri gihugu kigomba gukurikiza ni muyakurikize bizatuma u Rwanda n'u Burundi ipaka idafungwa bizatuma abira Rwanda na Congo barwa baterana amagambo bivaho bizatuma ibihugu bigenda neza bizatuma nta miceri bavuga ngo imiceri yavuye muri Tanzania ngo byageze gute ngo none bayifunze itegeko rihari ryubahirizwe kandi ryubahirizwe na buri gihugu harundi enda amazina ye ntariho ati mwiriwe neza uzamumbariza uti waguha inka yakugeraho gute umuntu ushaka kumenya rwose ndamushimiye inka wangize neza se ntuye mu gihugu ntuye hano muri rukiri ya mbere wazambwira ati rwose nshaka kukuzanira inka ayizane undi ati ese ubona ute u Rwanda mu gihe ruzaba rutakiyobowe na His Excellence urubona ute hari ikintu abantu bajya bishuka umuntu ni umuntu umuntu araza agahita ariko igihugu kigizwe n'imisozi n'ubutaka ntabwo gihita kizahoraho iteka u Rwanda rero ruzahoraho iteka ntabwo rero ntekereza ko abantu batagombye gutekereza ngo mbize igihe Perezida Kagame azaba adahari u Rwanda ruzapfa ntabwo u Rwanda ruzapfa u Rwanda ruzahoraho abayobozi ubwo bazazaho umuyobozi uzazaho nyuma ubona ari uwuhe mukora azaba afite nyuma ya Perezida Kagame ikintu nifuza ikibazo nkunze kubona muri Afurika usanga umuyobozi yaje agasimbura undi ikintu cya mbere kimushishikaza ni ugukora agaseratiza ku buryo bya bindi bya wa wundi bitongera kuvugwa cyangwa bikavaho ugasanga arimo arata igihe aho gukomereza wa wundi yarageze ugasanga arasubira inyuma njye rero icyo nifuza ni uko tuzamo u Rwanda rucyamo ibihugu bikennye ni ukuvuga ko umuyobozi ugomba kuza nyuma ya Kagame agomba kuza ari umuyobozi ugomba gukomereza aho byari bigeze sibyo akaza ntatsiratizeho ngo batazavuga ngo Kagame yo burwanda ibyo byose amateka y'u Rwanda bizandikwa ko Kagame yo burwanda wabishaka ndabishaka namba ubundi naki ntabwo yabikura sese ntabwo wabikura ahubwo icyo wakora rero ni ukuza ukavuga uti hari hagereye aha
none ubwo ari hagereye aha rero ibi byari bigezweho tugomba kubisigasira ibigira icyo biba mu iterambere ry'igihugu none tugavuga tuti ahubwo turakomeza twubakire ahandi dushaka ibindi birenze urabona stade amahoro barayisanze yubatswe ku bwa Habyarimana ntabwo bayisenye ahubwo icyo bakoze ni kuyagura iri aeroporo ya Kanombe yubatswe kuri Repubulika ya mbere ntabwo Habyarimana yaje ngo ayisenye yongeyeho gatoya hanyuma FPR Perezida Kagame nawe yongeraho kandi no kurumva abantu bagombye kugenda bahagura ku bikorwa bihari mukagenda mwongera niko dushobora gukora ibikorwa twakongera ibikorwa remezo mu gihugu cyacu aho kuza ugotekereza uti reka mbanze nkureho biriya hanyuma ngere gute aho guraza ukomeza wubakira ku bihari noneho ukarivuga uti ibitari ni navyo demokarasi kibereho kwavuga uti noneho hari ibitaragezwe nkubu turuvuga tuti turacyafite ikibazo cyo kubaka igihugu kigendera ku mategeko kwavuga uti ngomba gukora ku buryo noneho akarushonzanye no kugira ngo twubake igihugu kigendera ku mategeko itegeko riba umurinzi wari umunyarwanda wese kuko ibyo bizaduha amahoro arambye ngomba gukora ku buryo ikibazo cy'impunzi cyananiranye kuva kuri Repubulika ya mbere ya kabiri ya gatatu kugeza uyu munsi cyananiranye ku gukemuka iki kibazo cy'impunzi ngomba gukora kuri impamvu zose zituma abanyarwanda bahunga bivaho abanyarwanda bari hanze bakaba amaboko yubaka igihugu aho kubareba nk'abanzi b'igihugu ngomba gukora ku buryo tugendera ku mwemera demokarasi kugira ngo abinkingi yabya bikorwa byiza tumaze kugeraho byitaye imbere mu gihugu cyacu ngomba kubariza uburenganzira bwa muntu kuri umunyarwanda atikanga undi atikanga ko ashobora kwicwa atikanga ko ashobora kurengawa nuko urumva ukaza ufite indi migambi irenze kuyarihari Hana rwo twategeka imana bise nti atutekereza iki ku Rwanda rwava kuri Repubulika rugasubira ku bwami wangewe kuko ndo mu Repubulika wuzi uyu temera ko umuntu avuka n'imbuto nemera ko Rwanda rukomeza kuba Repubulika abaturage bayobowe akaba bihitiramo muri bo uhaguruka akabajya imbere akabahagararira njye hari igitekerezo natanze mu ijambo mperutse kuvuga ricuko kugira ngo dukemure amakimbirane aho hagati yo kurwanira ubutegetsi tukagira umuperezida ufite imbaraga ugasanga izi nzego zose zitubakika urabona natanze igitekerezo cyo kuvuga ngo uburyo itegeko nshinga ryavugururwa ku buryo abadepite bya bitekerezo binyuranye tuvamo y'amatsinda y'abanyarwanda nyuranye dufite tuka yose akisanga mu nteko ishinga amategeko none mu ishinga amategeko aho kugira ngo ububasha bwose bube mu biganza bya Perezida wa Repubulika ububasha bukaba mu biganza by'inteko ishinga amategeko inteko ishinga amategeko ikatora Perezida wa Repubulika Perezida wa Repubulika akaba ari wa muntu uhagarariye igihugu iyo haruserukira mu mahanga ugiserukira ahantu hose ari ukivugira ari ugirute ariko mu by'ukuri ubuzima bw'igihugu burebererwa mu nteko ishinga amategeko kuko harimo za mpande zose z'abanyarwanda bavuye hirya no hino imisozi bakareba bakavuga bati igihugu cyacu ibibazo gifite nibi turabikemura gute hamwe nk'abanyarwanda bigacocerwaho ngaho mu nteko ishinga amategeko urakoze kuvuga ko nteko ishinga amategeko hari witwa Figo Kigali ati uzamubwira avuge ku badepite bacu batagi impaka cyangwa deba mu gihe leta ikoze iby'abaturage batemeye cyangwa badakunze n'ikibazo n'igifoto nicyo kinyine gisubiza afite ikisubiza na muhani cyo amaze kuvuga nuko twe dukuriye mu itegeko nshinga kuri vugurura imbaraga zikava mu maboko ya Perezida wa Repubulika zikajya mu nteko ishinga amategeko kuko inteko ishinga amategeko yacu cyo gikaba yajyamo abantu bava mu mpande zose z'igihugu mu baturage mu duce tunyuranye noneho bya ibibazo byose biri mu gihugu tukabibonera mu nteko yacu ishinga amategeko akaba ariho bigirirwamo impaka akaba ariho bibonerwa n'igisubizo urumva rero icyo gihe byatuma nyine iyo inteko yahindura isura yayo furakomeje turi muri giri jambo turi kuganira na madamu Victoire Ingabire Muhoza ari kugenda asubiza bimwe mu bibazo byagiye bibazwa n'abakunzi b'imbarutso ya demokarasi cyangwa se abayikurikira mu mbuga zitandukanye aho twashyize post tuvuga tuti ask Ingabire wazi ikibazo wifuza ikibazo kiboneye rwose tukiganireho tusesengure n'abifuza deba no muri comment bandike tukomeze twibakira igihugu kandi tucyubake mu mahoro ari uwitwa Did Poetry ati kuki utagenda ngo ujye hirya no hino ngo urebe iterambere riri mu byaro ngo warahakorera ngo gusa abaturage ngo babona byinshi kuruta abo mu mujyi wa Kigali aho ravuga ku iterambere ngo riba mu mujyi ikindi ni uruhe ruhare yumva umuyobozi yagira mu iterambere ry'igihugu
arakoze cyane umuntu ndagira ngo mbanze mubwire ko ndatembera ntabwo nirwa muri Kigali gusa ngira igihe cyo kugenda mu turere twose tw'igihugu taho ntagera hano mu gihugu cyacu ndagenda kandi amaso arampa nk'umuntu mukuru cyane cya mbere icya kabiri nganira nabo baturage arimo avuga donc ntabwo rero yambwira ngo iterambere ry'igihugu ngo ntabwo riri muri Kigali gusa rero mu biturage ejo none nabonye hari inkuru yaciye mu nyamakuru byinshi byo mu Rwanda bavugana abaturage bo muri zakirehe bavuga bati umuriro w'amashanyarazi baduha nta n'ubwo ushobora no gucana tondeze donc urumva abo bantu bitwa ko bafite amashanyarazi ariko mu by'ukuri adashobora kubafasha kwiteza imbere uko byagakwiye hari abandi ngira ngo ejo ndi turi mu kiganiro wa munyamakuru w'abese president wa Republika ngo ugira ingengabitekerezo ariko ikibazo cya kabiri namubajije yaramubaje avuga ati bizagenda gute kugira ngo imihanda n'umubyariyo ijyeho kugira ngo imirenge ishobore kugendera ibyo ni ibibazo nkunze kuvuga rero uwo muntu donc ikintu nifuza ni byiza gushima ibihari ariko niba abantu tutarabigeraho umuntu ntakaje ashaka kubitwikira ngo avuge ngo birahari kandi bidahari ngira ngo na president wa Republika ryo ubwo nyina wajya bivuga akavuga ati iyo umuntu akunenga gufasha kumenya ibibazo bihari donc abantu bagombye kumenya ko kunenga sukwanga ubutegetsi sukwanga abayobozi ariko umuntu abarimo kugira ati nyamuneka hari naho muharebe mushyira imbaraga donc tuvuze tuti umujyi wa Kigali amazu meza arimo mihanda myiza irimo tugahora dutera ibikumwe gusa tuvuga ngo bimeze neza abantu bakubagirwa ko hari ya Rwampara hari ya Zagitega ko hakeneye naho ku isuku amazu meza amazi meza nkuko abantu bagomba kumva ko uyu muntu abivuze bari gutungira abana gatajya akavuga ati twaye kureba kuri plateau hano mu mujyi wa Kigali urabona kuva kuri uriya muhanda kuva kuri Serena ukaza uyu muhanda areba amahoteli meza arimo umanuka imbere ya ministeri amazu meza ko areba ninjoro rwose n'igitangaza iyo ureba ruriya ruhanda uyu muhanda hano ku gishushu hasa neza cyane ariko tujye inyuma yaho ubwo nanze kujya mu cyaro reka tujye inyuma yaho tujye kureba za Biryogo tujye kureba hano za Rwampara navugaga tujye kureba hari za Gitega tujye kureba donc aho naho hakeneza hamere nka donc n'icyo umuntu abavuga so kuvuga ko plateau ntayibona ku ikeye isa neza ariko naho ndifuza ko naho hasa nko kuri plateau n'ahandi ntabwo bishobokera rimwe ariko impamvu mba mbivuga ni ukugira ngo nyine tutazakugira kureba kuri plateau gusa tujya tuzirikana hari harahari harahari naho tugomba kuwakora donc naho hagahora mu mitwe y'abayobozi tugahora dutunze itoroshe kugira ngo naho baharebe naho bahibuke naho bahazirikane ati n'uruhe ruhare yumva umuyobozi yagira mu iterambere ry'igihugu kugira ngo tugire iterambere rirambye mu gihugu cyacu nuko umuyobozi agomba kwanza kwitoza kumva icyo umuturage asabye kumva umuturage wawe ukareba umuturage wawe ukagereza kwishyira mu kimbo cye reba tuvuge nkunze gutanga urugero abayobozi bayoboye muri Gasabo hari ahasenywa amazu muri ntabwo mvuga Gasabo gusa muri uyu mujyi wa Kigali wose ahantu hose hagiye hasenywa amazu muri kuva mu mwaka wa 2020 kugeza uyu munsi ahantu hasenywa amazu nabonye na za muri za Rubavu baratangiye gusenya amazu abaturage barimo barira iyo ugiye ugasenyura umuturage utabanje kumuha igihe utamuhaye ingurane uri umuyobozi ingurane ikwiye uri umuyobozi ese wowe wumva urimo gufasha umuturage kwiteza imbere jyana n'umuyobozi kugira ngo afashe umuturage kwiteza imbere anateza imbere igihugu nuko ajyana n'umuturage ayobora ntuze gusa ngo muture ibintu hejuru ngo byavuye ubukuru n'iki nibukuru niba nagwa amategeko y'ibanze wabwira atari ko umuturage wanjye mbese ari buze kurara hene nimusenyeraho ese nimusenyeraho kwaka kazi yarakubatse akiri umusore akaba ari masaza none se ubu ngubu tukatujya kumusenyera ageze mu zabukuru atagishobora gukora nk'uko yakoraga akiri umusore indinza zayikora hehe ubushobozi azabukura donc uburi uyu muyobozi ukaba ushaka kugendana n'umuturage wawe uyobora mu iterambere ry'igihugu gendana n'uwuyobora hari uwitwa Nkuru Nziza Jean Paul yabajije ati ese iyo utanze ibitekerezo byubaka nyine ibitekerezo byubaka abanyarwanda ukabona ngo ntibabyumvise ahubwo ngo abantu batandukanye bakakugabaho ibitero ngo wiyumvute niyumva neza cyane abangabo baho ibitero ni ibigwari bitinya ukuri ariko niyumva meze neza kuko ndavuga nti ndimo ndubaka igihugu cyanjye nibyo navugaga ningeranya 2010 nkiza n'uyu munsi hari ntambwe imaze guterwa donc iyo ntambwe rero nyirebye ndishima ndavuga nti iyo mfunga umunwa ngaceceka kubera ko bangabye aho ibitero cyangwa kubera ko bamfunze nkaza mva muri gereza ngafunga umunwa ngaceceka simvuge nti nyamuneka dukore ibinyamuneka duhindurira ibinyamuneka gusa ntabwo nari kwishima na gatoya ntacyo nari kubamara igihugu cyanjye rero ntabwo nkangwa n'ibigwari bitinya ukuri numva ngomba gukomeza nta kibazo rero ngere rwose ngo umuntu nakagira ibazo uyu nguyu yitwa
garagara inyasi ati uzamutubwirire azajya nyuza manashimi nubwo muri bimwe avuga ngo nubwo muri bimwe avuga ngo bizajya bigira agaciro naho ubundi ngo uwiteka akomeze ngo amuhishe mu mababa ye kuko ngo abamuhiga ni iryaguye ngo but ntabwo barusha Imana imbaraga. Stay fighting, amen, amen. Madam, we are behind you. Thank you. Igitekerezo cy'umuntu tujyunyuza ariko nashime. Ariko ndashima niba mvuze nti plateau kuva Serena kuzamanura andi hose ni heza cyane. Sibyo? Ndahashimye, simashimye se. Ariko kugira ngo tudahora tuzamura ibikumwe gusa ndanabigira gutya ndabigira gutya nti murebe nyamuneka rwampara murebe yagitega nuko mba ndimo gushima ariko ntunga nagatoki naha handi hari ibindi bibazo kugira ngo naho bahatunga itoroshi baharebe batibagirwa tudahugira kureba plateau gusa tudahura kureba hano gishushu gusa ariko turebe na nyuma yaho ho hameze kate zakagugusa bimeze bite ndakeka iki kibazo cyane impaya we aho yavuze ngo uzamumbarize uti ese ubundi yifuza kuba yabona mu gihugu cyacu cy'u Rwanda cyakabaye ngo kiyoborwa no mu president umeze uti ikeka wakivuzeho n'icyo nicyo nakivuze adukomeze uyu yitwa Mutoni Betty ati uzamumbarize ngo niki kimutera imbaraga zo gukomeza no kudacika intege mu rugendo rwe biterwa na cyambere no gukunda igihugu cyanjye nkifuriza ibyiza gusa nabagiye kinini imyaka 16 mu bihugu byateye imbere naricaye ndareba nsanga ntabwo abazungu baturusha ubwenge niganye nabo mu ishuri arabo narushaga ari n'abandi ushaka icya kabiri naravuze nti natwe dushobora kugera aho bageze ndetse dushobora no kubacaho birasaba ko natwe dukundi tumenya gukunda ibihugu byacu tugashyira imbegire inyungu rusange z'igihugu cyacu buri muntu agatukunda umunyarwanda muvandimwe we akamubona nk'umuvandimwe ntamubone nk'umwanzi cyangwa umuntu agomba kurembura ahubwo akabona nk'umuntu agomba gufatanya kugira ngo ateze igihugu cyabo imbere icyo ni icyambere kimpa imbaraga gukunda igihugu cyanjye no kumva rwose ngo mushishikajwe no kugira ngo giteze imbere kive mu bihugu bikeneye rwose kigiye mu bihugu rwose bikize icya kabiri imbaraga nzivana mu bantu nkawe nabo bose bambwira turagushyigikiye abo bose banyereka ku bitekerezo byanjye babyumva bavuga bati rwose ibyo uvuga nibyo bifite ishingiro dukwiye koko kubaka igihugu kigendera ku mategeko dukwiye kubaka demokarasi iha imizi iterambere rirambye mu gihugu cyacu dukwiye kubaha uburenganzira bwa muntu ibyo byose abo bumva ibitekerezo byanjye ukambwira bati turagushyigikiye turagukunda ibyo byose bimpa imbaraga bigatuma ntacika intege bigatuma ndenga kuri ba bandi wa undi mukanya babaza gati abo bose bakugabaho ibitero bagera gute ibyo byose by'abankunda nibeje ndahere ntekereza ko ibyo avuga ngo abanyanga nibo benshi ntabwo ari byo kuko y'abanyanga ari bo benshi ntabwo ntekereza ko mba ngihumeka ahubwo mpumeka kubera ko hari abantu benshi bankunda ibyo bimpa imbaraga ari jye muri uru rugendo aho rugeze uyu munsi muri iyo myaka 14 twakomeje kuvuga hari aho wageze ukumva imbaraga ziracitse oya afite muri kamera yanjye iyo ukoze ikintu cyakintu cyakagombye kurakaza umuntu kintera imbaraga ziteye ubwoba buryo iyo ndakaje ubu ndemyemo imbaraga zazindi mba numva naterura nk'inzu nkayirenza hariya donc kundakaza ntabwo binci intege kunkoreba imbabaza ntabwo binci intege binyongereramo imbaraga ahubwo donc ni impano idasanzwe Imana yampaye ntabwo njya ncika intege iyo nkoreye ibintu byakagombye kunca intege nibwo niyumvamo imbaraga zirenze zo gukomeza guhoranira icyiza uwitwa Figo Kigali aragarutse ati muzamumbarize ati mbese ibiganiro byose akoraho ko atavuga ku misoro y'umurengera abanyarwanda batanga kugeza naho abantu basorera imirima yabo cyangwa inzu zabo nazasubira mu biganiro twakoze sinzi niba rero twabikoranye cyangwa nyakwigendera ntwari ndumva ibintu by'imisoro narabivuzeho ndetse mu gihe cya covid hari inyandiko nasohoye ntekereza nanone navuzeho nerekana uburyo dushobora kuza ku rukungu rw'igihugu cyacu mvuga ku bintu by'imisoro byagombye koroshwa no kugabanywa kugira ngo jistoma abantu bashobore kubona ubuhumekero kuko iyo usoreshwa amafaranga makeya nibwo wubaka igishoro cyawe kigenda kiyongera noneho cyakwiyongera bigatuma nyine noneho ushobora gusora menshi kuko business yawe irakora igakora mu buryo winjiza menshi bigatuma usora menshi ariko iyo usoreshwa amafaranga menshi
nyine nawe ugishoro cyawe ntabwo kiyongera kubera ko ubugomba gutanga amafaranga menshi ibyo byose ni ibintu nakunze kugaragaza aho nakozeho n'inyandiko ndanazitangaza tuvuge nk'ikintu nk'uyu munsi hari uzareba ntabwo urabona bari barashyizeho systeme kugira ngo amafaranga ye kongera kujya abantu bayafata mu ntoki bajye bakoresha za momo bajye bagenda abacuruzi benshi nta mucuruzi ugishaka kwemera ko umwishyurira kuri momo kuri code kuri code ngo wishyure code wengo azagiye kubikuza kuko awe aravuga ati ngewe amabarancharging ariko abancharginge bibagirwa ko ngewe niba ari icupa ry'amazi ngewe nariranguye amafaranga 400 hari curuza ku mafaranga 500 wowe ukanyishyura ukoresheje momo nge njya kubitsa ntago nzabona 500 njya kubikuza ntazabona 500 harayo bazamucharging akavuga ati byo bintu simbishaka muzarebe muri iyo ndiko ndimo kuvuga natangaje covid ikimara gusohoka naravuze nti ayo mafaranga barimo donc yo ayo be gucharginga izo transfer zikoreshejwe ntuza zikoreshejwe technology donc izo za momo ni iki byose be kuzicharginga cyangwa se bacharginga bacharginge makeye kugira ngo nyine abanyarwanda tubanze tumenyere gukoresha ubwo buryo none byarage berazamuka none abacuruzi nta hantu cyo kwishyura umucuruzi akubwira tere kare kare shaka hantu cyo kubikuza muyanzanire mu ntuki cyangwa ntago bigishaka kwishyura mu ntuki ni kimwe nebera by'imisoro ukuntu bari gisa imisoro akaguha facture ntoya akagira gute kobera ko avuga ati undi twazanye ariko we bamukingiye kibaba ntabwo yasoze none surabona kandi tuzanza ibicuruzwa byacu zabishyira ku isoko kimwe umva giye bizagenda gute donc hari ibintu by'imisoro bigomba gushyirwa mu imbaraga Rwanda Revenue igomba guhindura politique yayo yose Nge ejo muri nashimye umuguzi wagiye kugura inkweto ahantu bamuhereza fakture imwe yareguze muri za 28 gutyo yareguze inkweto ebyiri fakture ziza zanditse 10,000 arareba gutyo ngo mungarure ngo ndabona naguze ibintu by'ibihumbi 20 kandi yabaye amafaranga menshi n'abaturarwanda niye namo wabagira kuko hari abantu batajya bita byo kwaka fakture kandi umuntu yatse fakture buriya ari ikintu kinini nabakoze ku gihugu ariko fakture baguha inundi se igicupuri itari yo urumva ari yo ngiye nabwira Rwanda Revenue ikabanza igakora ku byo by'ikimenyane mu misoro bivaho umuntu wese ukora business agomba gusorera igihugu donc waba uri uwo mucyama waba utanga contribution nyinshi mu cyane mu bintu narabivuze ubutanga contribution mu cyama ujye bitandukanya n'umusoro ugomba gutanga w'igihugu bakiri igihugu kuko mu cyama amafaranga yo ha no kugira ngo ishyaka ryawe ukunda ritera imbere rwose nta muntu ubirwanya ujye utanga amafaranga ariko niba ukora business ntabwo ugomba gusonerwa kuko utanga mu cyama ayo cyama ni cyama nayo umusoro n'umusoro w'igihugu kuko umusoro w'igihugu nuvamo amafaranga ahemba abapolisi ahemba abasirikare ahemba abakwa muganga yubaka ibikorwa remezo ibyo bintu ugomba kumva ko ugomba kwikora kuvuga ko Rwanda Revenue niho hambere umuntu agomba kubanza kujya gucisha umweyo bakabanza bakamenya ko umunyarwanda wese ukora business agomba gusora hanyuma noneho barageza bakareba noneho abakora politike y'imisoro ubwo noneho ngarutse muri ministeri ya finance bakareba bakavuga batese uyu muturage turamusoresha buriya butaka bwe akuramo iki bakareba niba uwo muturage ari ikintu akuramo abantu bagomba gusora muri mu bantu bafite ubutaka bakora iby'ubuhinzi n'ubworozi niba abantu bahinga koko bahingira isoko umuntu ufite ubutaka bwo gukoramo business agahingira isoko worora akororera isoko abo bantu bakuriye gusora koko kuko urumva bari muri business n'ubundi z'ubuhinzi ariko wa muturage ufite ubutaka ahingamo kugira ngo arwane no kwishaho no kwiteza imbere ngo ntabwo arakure gucibwa umusoro mukanya hari ibintu waruvuze by'amafaranga aca kuri telefone cyangwa se technology mita nibuka ko hari uburyo kuko n'umuntu akura amafaranga kuri ATM bamucharginga amafaranga 300 ushobora gukura 1,500 kuri ATM bakagucharginga 300 wakura 150 kuri momo bakagucharginga 2,000 Sisa urumva jistoma ibyo nibyo bituma abantu badashobora kwemera iyo batemera iyo systeme kandi urabona nkabira bundi byari byoroshye mu momo kuko ubu ngo abanyarwanda benshi bafite smartphone cyangwa telefone mu muri na telefone isanzwe niyo abari gatushigira momo ashobora kubitsa amafaranga kanayabikuza ariko niba kugira ngo ngende bikuza amafaranga uko ngenda mbi nongera umubare w'amafaranga agomba kubikuzwa service banca ari nyinshi nyine bizatuma ibyo iyo service ntayikoresha kuko nzavuga nti reka reka amafaranga ibyo bihumbi bingahe byose bagomba kunca se ugasanga wa muntu wo mu giturage wo mu mujyi wazavuga ati nacyo rekanye kiri muri banke ngenza akoresha bajye banca 300 service 300 yo nta kibazo aho gukoresha momo bazanca ibihumbi 200
Donc urumva biratandukanye ni ibintu nyine nibyo bintu babandi abashinzwe politike y'ifaranga abashinzwe politike y'imisoro abo bose bagomba kwiga uburyo izo charges ne n'ibintu natanze bigitekereza mvuga ntizo charges nizigabanuka bizadufasha kucyari byiza kw'abanyarwanda babika amafaranga turacyafite ikibazo Banque Mondiale itwerekana ko no muri za programu za babatubwiye ngo zidufasha kwiteza imbere mu myaka ingahe bavuga ngo abantu bagomba gusaving donc kubitsa kubitsa amafaranga bituma amafaranga za abacuruzi amafaranga aba mu mabanke abacuruzi bakabona amafaranga y'iguzanyo bagakora business ibintu bigaturuna kora ko ari umuntu wabitse ariko n'amafaranga n'utayabika ukabika mu kimuga cyawe ntabwo nyine azajya ku isoko ngo akoreshwe donc nuvuga ko amafaranga ntazo guko ntacyaza mu gukora ariko kubera izo charges izo taxe bashyira kuri izo transfer z'amafaranga niki ari nyinshi zituma abantu uyu munsi aho kubitsa kuri momoye aye agenda yafata akayashyira mu kimuga rero nibiga uburyo abanyarwanda nyine tuzamuka mu muri civilisation tukagenda tukabitsa mu mabanke tukabitsa kuri za momo zacu ariko kugira ngo bazabidushishikarize birasaba nyine ko politike y'imisoro n'izo taxe izi nizo fizi zose baca kuntuza afite ntabuza amafaranga amagambo y'ikinyarwanda donc ayo mafaranga yagenda bakata ku bantu kubera ko babikuje cyangwa bikije agabanuka ayo bakata nk'ikiguzi agabanuka ni byiza birumvikana ko nyine buri service ni barimo mo MTN igomba kugira ikiguzi koko kuko banke nyine kuri ziriya byumi ugiye kubikuza bagucaho 300 nabo kubagira amafaranga ariko ari hasi kandi noneho bigena politike wa mucuruzi bahaye code kuzagishyura kuri code bajye bamenya bavuge bati azajya yishura taxes zisanzwe donc imisoro isanzwe ariko batagiye no kumubwira bati kubera ko wageze turaguca amafaranga barebe uburyo bigabanuka aha nibizi Jean Paul ndakiye kagarutse ati uzamumbarize uti ese ibyo akora nibyo avuga nta bakorera ni ibitekerezo bye bwite yabonye sa umuntu ubu ndi inyuma arimo ambwira ibyo ngomba kuvuga uwo wambaye ka ekuteri niko muri politike nyikora kora ko nyikunda kandi mu kanya nabivuze nkunda igihugu cyanjye kuko numva hari aho twagombye kuva naho twagombye kugera niyo muhate mfite rero mbikora kora ko mbikunda ibitekerezo n'ibyanjye nibyo nifuza ko twagombye kugeraho mu gihugu cyacu kugira ngo gitere imbere kurushaho uyu udafite izina ati ese yumva adafite ubwoba bwo gusubira muri gereza ariko gereza kuki abantu bakunda gukangisha abantu gereza dufite amategeko ndi mu bantu ba mbere bakunda amategeko bakunda no gushishikariza buri wese kubahiriza amategeko ndi mu bantu ba mbere rero mu byo nkora byose nkora ku buryo nta tegeko nica ku buryo binsaba gusubira muri gereza cyangwa gusubizwa muri gereza habayeho ubushake bwa politiki bwa ati ngabe tumushubije muri gereza ibyo ntacyo nabikoraho ariko mu byo nkora byose nirinda kugongana n'itegeko hari uwitwa Beri Pasi ati uzamumbarize niba ku nyungu z'umuryango we no ku nyungu z'abanyarwanda bamukunda atabahagaritse politike nibura nk'imyaka 3 kugira ngo bigende gute imyaka 3 byagenda gufata ikiruhuko ukabufasha akaruhuko muri politike nta muntu ufata ikiruhuko cyane cyane iyo uri ku rugamba nkuru ndiho rwo guhanura kujya kugendera ku mategeko nzira za demokarasi n'iki none se wabuhagarika bikagenda gute Hano hari undi muntu baje ikibazo gikomeye dukomereje mu burezi noneho yitwa Karimunda Izayi turaza gufata iminota ingahe wavuze ku bibazo ari byinshi mu kanya tureta turekera reka turebe uyu nguyu none turebe n'undi umwe tube dufashe tube duhagarikiye aho kuko tubinyuzemo bimwe na bimwe kuko akenshi hari n'ibindi bigenda bigaruka ari byo nagiye nsimbuka uyu nguyu ati uzamumbariza uti ese abona abantu benshi biga bakarangiza wagira ngo ntabwo ngo abantu ubona barize benshi ariko ukabona ngo ntabwo bize ngo haba harimo agatego ngo ka politike ibyo nigeze kubivuga mu kanya mvuga nti politiki yanjye y'uburezi hari aho ihurira n'iya FPR kugira ngo bitandukanira bihurira mu kumva ko umwana w'umunyarwanda wese agomba kujya mu ishuri bigatandukana ko mvuga nti buri muntu wese wageze mu ishuri agomba guhabwa ubumenyi buzamufasha kwibeshaho donc ntiturangize umuhango wo kuvuga ngo abana bose banyuze mu ishuri ahubwo tukavuga turi umunyarwanda wese yarizwe kandi yahawe ubumenyi bumufasha kwiteza imbere muri gihugu cya Singapore dukunze kuvuga tureberaho niko babigenje bashyize abana bose mu ishuri ariko babaha ubumenyi butuma buri muntu wese wo muri Singapore ashobora kwibeshaho kubera ubumenyi yahawe mu ishuri arongera ati bikomeje gutya amaherezo
y'u Rwanda yabarayaye amaherezo nuko tseho dufite abantu benshi bafite za diploma ariko badafite ubumenyi n'ibipapuro bafite igipapuro umuntu akajya kubwira ati mfite lisansi izi n'izi njya ngo tujya tubibona iyo abikora ku giti cyabo baza bakavuga bati nibyo dushaka kuza gushinga uruganda ariko ntabwo dufite abantu ntabwo tubona ntabwo dufite abantu baza gukoramo bafite ubumenyi ntabwo dufite abantu bamenye donc urumva nta kintu byaba bimaze rero ko duhamagarira abantu kuza gushora imari mu gihugu cyacu tudafite abantu bafite ubumenyi ufite ryashingira icyo gihe ntabwo twari turimo kubaka ubukungu bukomeye twari turimo kubaka ubukungu bujegajega kugira ngo twubake ubukungu bukomeye rero ni uko ikintu cya mbere tugomba gushyira imbaraga nyinshi mu burezi abana b'igihugu bagahabwa ubumenyi nyabwo mu ngiro zinyuranye ku buryo buri kintu cyose umuntu uje kubaka uruganda mu Rwanda asanga dufite ubumenyi guhera ku kubaka guhera hasi kuzageza hejuru ibintu bihindurwa niba ari nk'amata agahindurwa kugeza avangwamo ibintu byose bishobora kuvamo ibintu byose donc birasaba rero guha abana bacu ubumenyi buhagije kugira ngo dushobore kubaka iterambere rirambye mu gihugu cyacu uhise no musubirizamo yaho yarabaje ngo hakorwe iki reka nyemira dusoreze kuri uyu muntu witwa Chris Uwiragiye ikibazo yabaje kirakomeye atese iyo wumva abantu batandukanye bakwita intera hamwe ubyakira ute ese waba utekereza ko babiterwa n'iki dusoreza Oh, bien sûr, ni propagande politique. Ntabwo wabuza abantu gukora propagande politique. Hari abantu babaheza ngo ni dufite mu ruru Rwanda. Donc umuntu wese badakunze badashaka bamwita interahamwe. Ibyo rero nubuheza ngo ni ntabwo rero twagena amaheza ngo ni mu miryango yari yose no mu bugo byari byose abamo baheza ngo ni amarwe tugira mu ruru Rwanda ni bakeya. Rero abantu badaheza inguni tugomba gukora kurya majwi yabo baheza ngo ni aba makeya ntiyumvikane ikibi kikaganzishwa ineza. Nyemerera ngushimire ku mwanya waduhaye muri gira ijambo sinzi niba nayita igice cya mbere reka tuyite igice cya mbere ngo tuzagera n'ibindi bice batubaze batuwe badutume kuko bazaba babaza wowe badutume tuze tukubaze wenda kubizaba bigezweho icyo gihe twazagerageje ijambo zitarangira ariko kuko deja umbwiye ko ibibazo bitarangiye ibibazo ni byinshi pe ni byinshi ibibazo nk'utuntu tunyuzemo nubwo dufite ibingibi tunyuzemo bifite ikintu bikurikiranye hari ibindi rero nabyo bifite ukundi bikurikiranye ibyo yenda nabyo ikindi gihe tuzaza tubiganira buriya kuganira n'abantu birafasha oya ni byiza kuko ni naho umenyera n'ibitekerezo by'abantu ko bumva ibyo babwira noneho bakaza bafite ibibazo nawe ukabasubiza nyine iyo icyo kiganiro nicyo nifuza ko abanyarwanda tugirana kumenya kuganira harimo ubwubahane nta bushize bw'isoni ntacyo ndibuka nkubwira ngo tuzakora iki kintu bakubaze usubize wahise ubyakira Wajya na kibazo njyagera kuganira n'abantu ni ibintu nkunda cyane. Nkunda n'abantu bana challenging n'iki. Donc nyina akakubwira ati byivuga ariko burya nta gufa ririmo gira gutya. Tise kuki kuki ubundi ubivuga gutya? Kuki utabivuga gutya? Kuki utabivuga gutya? None ukabona uburyo nawe uhituza kuko ushobora no kwicara ukanavuga uti wa mugana ubundi reka ndebe noneho ibi bimeze gutya. Yego gasanga hari ibintu tugiye twubaka gake gake. Ni bikazamuka. Aha ko binagafasha no gutekereza birushijeho bisumbye ko gutere ku bundi koko ko mvuga gutya wundi se byagenda gutya koko wese wundi byashoboka. Donc bigufasha n'uburyo navuga ngo gutyaza ubwenge mu gikuri. Kuko harimo nk'umuntu uba ufite amateka kaza akakubwira ngo imyaka 10 ni numazemo nawe koko ukahita wibuka ko icyo gihe kimaze hari n'igihe utabyihuka. Nakako ubona ko umuntu yagukurikiranye akavuga ati kujye uvuga ibi gutya na gutya ni fresh cyane. Ngo twizere ko utaha nabwo tuzaza tuganire bakomeze banakubaze nabwo tuzayipostinga dushimira n'abantu bakubajije yego ngo naho utaha turagushimiye nakoze cyane iyi imbarutsa demokarasi